Uyu mwana agiye hehe ese? Uko nari kumwe na Gisusu yagiye hehe none? Wabona cyananze kujya guteka umutwe. Kanzi nanjye njye guteka vuba vuba ahubwo. So nko cya Gisusu twari turi kumwe koko kigiye hehe? Mana yanjye, iki cyo noneho kirasize. Noneho kanze nkwereke wakigoryo wasaze. Ibyo nibyo twavuganye ko nakubwira ngo uteke umutwe ahantu ugize nkubwira ngo uteke. Reka nitekere umutwe sha, nibonere ibyo kurya. Ndetse n'uteka biraho n'ibyo kurya njije. Wambwiye ngo ukimo, wambwiye ngo iki? Nabwira ngo uragenda utekere umutwe umuntu, numara kumutekera ubundi ubone ibyo kurya. None reba cyawusize mu isafuriya None se n'ibyo kurya. Nateka uwihene cyangwa nateka uw'umuntu? Urateka uwawe. Wambwiye ngo nineke umutwe ngo ndi bubone ibyo kurya. Reka nitekere umutwe nirire. Ese siga wanjije. Ariko mwaranjye nkawe ubundi mpamvu ubundi nkawe uri umurambazi wanditse nkitekera umutwe, kandi wabimbwiye ngo nimbikore. Ubu ngubu urabona ninabiteka, ninawuteka ndi buze kubona ibyo kurya gute? Ariko. Ndisonza.